Ariko iyo Abisirayeli badataka, ntabwo Imana yari kumva. Ntabwo uzahura n'ibibazo ngo wicecekere, ntabwo uzahura n'ibibazo ngo ubure icyo gukora wicecekere, ahubwo kuniha kwawe uzakwereka Imana, Imana nayo izabyumvira ahera, hanyuma izikugirire neza. Kuniha kwawe Imana izabyumva, izibane nawe. Kuniha kwawe Imana izabyumva, ize yitamurure. Kuniha kwawe Imana izabyumva, bitere. Haleluya. Shalomu, shalomu. Amahoro y'Imana abe muri mwe. Turagarutse ku ijambo ry'Imana kongera kuriganira. Turashimira abadukurikira kuri Mukakarangwa TV. Ufashwe n'Imana bibane natwe. Reka dutangire dusenga Imana. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana y'amahoro, uri ibyiringiro by'abakwizera, uri Imana yacu nziza, ni Imana ivuga bigategeka bigakomera, uri Imana isezeranya. Haleluya. Ujya uca inzira aho umuntu abona nta nzira, kubera yuko urihagije. Turaguhamagaye, haleluya, kugira ngo gukora kwawe kube hafi yacu, kandi ubwami bwawe buganze. Wagiriye neza Abisiraheli, natwe twumvire, umve gusenga kwacu, uzamuke nk'umubavu uhumura neza. Urakoze, urakarama Kristo, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen. Ndamureba ariko subu, ndamwitegereza ari bugufi, ariko mfite ibyiringiro byo kuzamubona agarutse. Ndamureba ariko subu, ndamwitegereza ari bugufi, ariko mfite ibyiringiro byo kuzamubona agarutse. Yiyemeje kutuba hafi, niyo mpamvu duhora tumutegereje. Ndamureba ariko subu, ndamwitegereza ari bugufi, ariko mfite ibyiringiro byo kuzamubona agarutse. Ndamureba ariko subu, ndamwitegereza ari bugufi, ariko mfite ibyiringiro byo kuzamubona agarutse. Ndamureba ariko subu, ndamwitegerezayo ari bugufi, ariko mfite ibyiringiro byo kuzamubona agarutse, ariko mfite ibyiringiro byo kuzamubona agarutse. Haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu Kuva ibice 2. Turasoma mu izina rya Yesu. Turasoma mu Kuva ibice 2, turava ku murongo wa 23, dusome mu izina rya Yesu. Haranditse ngo: Abisiraheli batakira Imana irabumva. Hashize iminsi myinshi umwami w'Egiputa aratanga, Abisiraheli banihishwa n'uburetwa babakoreshaga, barataka gutaka batakishwa n'uburetwa kurazamuka kugera ku Mana. Imana yumva umuniho wabo, yibuka isezerano ryayo yasezeranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo. Imana ireba Abisiraheli imenya uko bameze. Amina, amina. Dusomye ijambo ry'Uwiteka rivuga ngo Abisiraheli, haleluya, ngo batakira Imana irabumva. Ushobora gutakira umuntu ntakumve pe, ariko dusomye ijambo ry'Imana ritubwira ngo Abisiraheli batakiye Imana, Imana irangije irabumva. Imana yacu nishimwe. Ushobora gutakira papa wawe agakemura bimwe, ibindi ntabikemure. Hari n'igihe wamutakira ntakumve. Ushobora gutakira mama wawe byose ntabikemure. Ushobora gutakira umugabo ntabikemure byose. Ushobora gutakira inshuti bimwe bikayinanira. Ariko Abisiraheli ngo bakimara kumva ko umwami w'Egiputa yatanze, ngo baratatse baraniha. Kuniha kwabo ngo kurazamuka, Imana irakumva. Bivuze ko hari abantu basenga ntibihite byumvikana, ariko dusomye ijambo rivuga ngo Abisiraheli baratatse, bamaze gutaka, gutaka kwabo kurumvwa. Imana ihabwa icyubahiro. Ese muri iyi minsi uri gusenga gute? Ese muri iyi minsi uri kuniha gute? Intego mfite ni intego ivuga ngo ugire ibyiringiro by'uko ugiye kubona Imana, kandi wongere ugire ibyiringiro by'uko gusenga kwawe kugomba kubyara umusaruro. Haleluya. Nuko ngo bamaze gutaka ngo bizamuka bigera imbere y'Imana. Uyu murebye nawe yaravuze ngo ndamureba ariko si ubu, aravuga ngo njye ndamwitegereza, ariko icyo mbona ni uko ari bugufi. Imana iri bugufi bwo kukugirira neza. Haleluya. Imana iri bugufi bwo kugusubiza. Imana iri bugufi bwo kukurengera. Imana iri bugufi. Haleluya. Imana iri bugufi. Haleluya. Imana iri bugufi. Imana iri bugufi. Imana iri bugufi. Imana iri bugufi. Haleluya. Nuko ngo Imana irabumva, imaze kubumva ihita ifata umwanzuro wo kubarengera. Imana ifata umwanzuro muri aya masaha, Imana ifata umwanzuro ku muntu wese udukurikiye, Imana ifata umwanzuro ibyaburiwe umwanzuro, Imana ikumvire. Ariko iyo Abisiraheli badataka ntabwo Imana yari kumva. Ntabwo uzahura n'ibibazo ngo wicecekere, ntabwo uzahura n'ibibazo ngo ubure icyo gukora wicecekere, ahubwo kuniha kwawe uzakwereka Imana, Imana nayo izabyumvira ahera, hanyuma izikugirire neza. Kuniha kwawe Imana izabyumva izibane nawe. Kuniha kwawe Imana izabyumva ize yitamurure. Kuniha kwawe Imana izabyumva bitere gukora. Imana ihabwe icyubahiro. Ana nawe yatakiye mu mutima, Imana yumva gutaka kwiramusubiza. Uyu mwanya ndagira ngo umuntu wese anihe kandi anihire ibye. Ndagira ngo uyu mwanya umuntu wese yegere Imana kandi abwize Imana ukuri. Ndagira ngo umuntu wese yegere Imana kandi Imana imubere protection y'ubuzima bwe. Ndagira ngo umuntu wese yegere Imana, Imana imubere ibyiringiro. Haleluya. Nuko umuremyi aravuga ngo ndamureba ariko ntago ari ubu, ndamutegereza cyane ariko ari bugufi. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Muzi neza yuko igihe cyose umuntu yizeye Imana ibasha kumugirira neza. Imana iri mu ruhande rwacu kandi Imana yacu izaza ntabwo izatinda nk'uko yabisezeranye natwe. Imana ishimwe. Nuko turangije tujya dusoma inkuru dusanga mu Ngoma n'ibice 23 avuga ngo Dawidi agabanya Abalewi imirimo. Dawidi nawe yahawe ubutware, ariko ahuye n'Abalewi abagabanya imirimo. Uyu mwanya Imana iravuga ngo ije kugabanya buri wese umurimo uko akwiriye kuwukora. Hari abantu bari gukora bikanga, hari n'abatari gukora, ariko uyu mwanya Imana ivuganye nawe ngo kubwo kuniha kwawe iragushubije, ariko igwaye n'umurimo wo kuyikorera. Imana ihabwe icyubahiro. Hari igihe kimwe nigeze guhura n'ikibazo, ndangije njya gusenga Imana, nsenze Imana irambwira ngo ndaje. Noneho Imana imbwiye ngo iraje, ngeze mu rugo mbona ahubwo byakomeye, ndongera nsubira gusenga, Imana irambwira ngo iraje, ndongera nsubira gusenga, Imana irambwira ngo ndaje. Hanyuma rero hari ukuntu ujya usenga, ugasenga nyine wikurikiranye, ukabona ntabwo ije ako kanya, ukagira ngo Imana ntabwo yakumvise, ariko Imana iba yakumvise, ahubwo iba iri gutegura cyangwa se ibigira ngo irebe kwihangana kwawe. Hanyuma rero nubwo nasenze izo nshuro eshatu, ku nshuro ya kane Imana yaraje ndayibona, ibyo nari ndi kuyisengera irabimpa. Hahandi umuntu abona ananiwe, hahandi umuntu abona amaboko atakiri buyarambure, Petero yaravuze ngo nagakikenyeza. Aho hantu umuntu ajya haba cyane, Imana ikaza ikahamukura. Uyu mwanya nagira ngo nkubwire ngo gutaka kwawe Imana irakumvise, ariko nimba ikoze nawe ugira icyo uyikorera, Imana ihabwe icyubahiro. Dawidi yarabagabanyije imirimo, nawe ugabanye imirimo ab'umuryango wawe, nawe ugabanye imirimo ab'inzu yawe, nawe ugabanye imirimo abazagukomokaho, nawe ugabanye imirimo abo mubana. Ntiwirare, kuko Imana ntabwo ijya yirara, kandi iyo igukora ugomba gukora iwabo. Hanyuma nubona ufite amaboko, uzajya nawe uyakoresha ku Mana, nawe Imana izakurengera. Hari igice ugeramo Imana ikakurengera, ya mirimo wakoze igahita iza ikagutabara. Niyo mpamvu iyo umuntu ari mu isi gukora aba yiteganyiriza, gukora nta gihombo kirimo, kandi no guhamya Imana nta gihombo kirimo, kuyizera nta gihombo kirimo, kuyihamya nta gihombo kirimo. Rero araje ntazatinda, kandi uko yasezeranye niko azaza. Abisirayeli baramubonye, nawe birakubwiye, nawe biragusaba gutegereza. Muri byaravuze ngo ndamwitegereza cyane, mwitegereze mu mwuka uyu mwanya uramenya aho ageze. Haleluya. Numwitegereza aka kanya urabona ahari, ntawe uri bubikurebera, ahubwo wowe ubyizere kandi umurebe, uramenya ko Yamana yaje kera totitofagre stopa iragaruka. Haleluya, ikabonana nawe. Ya Mana yagutabaye bikomeye, iyi mwanya nivuganye nawe ngo iragarutse. Rero Yesu uko yari ari kera n'uyu munsi niko akiri. Narinzanye iryo jambo ngo rigukomeze. Reka dusenga Imana. Waba udukurikiye aho uherereye hose, zamura icyifuzo tugusengere. Data, mu izina rya Yesu, uri Imana y'amahoro, uri ibyiringiro by'abakwizera, uri Imana yacu nziza, ni Imana ivuga bikabategeka bigakomera, uri Imana isezeranya. Haleluya. Ujya uca inzira aho umuntu abona nta nzira, kubera yuko urihagije. Turaguhamagaye, haleluya, kugira ngo gukora kwawe kube hafi yacu kandi ubwami bwawe buganze. Wagiriye neza Abisiraheli, natwe twumvire, wumve gusenga kwacu, uzamuke nk'umubavu uhumura neza. Urakoze, urakarama Kirisito, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa, amen.